Integrated Barista Training Center, twe tukuremera ahazaza. Rubyiruko mukeneye ubumenyi bufite ireme? Ese mwaba mukeneye kuba abanyamwuga mu kubona akazi byihuse mugisoza kwiga? Mwaba mwaracikirije amashuri se? Mwaba mwararangije icyiciro icyo ari cyo cyose cy'amashuri ariko mukaba nta kazi mufite? Ubu igisubizo cyabonetse, hehe n'ubushomeri. Gana Integrated Barista Training Center maze bakubere ikiraro gituma uhoberana n'amafaranga. Aba barakwigisha buri kimwe cyose ukeneye ku byerekeranye n'ikawa. Aha niho honyine uzakura ubumenyi muri barista skills, cyangwa se ibijyanye no gutegura ikawa, gutegura ubwoko bw'amaji butandukanye, icyayi ndetse no gusogongera. Muri Integrated Barista Training Center kandi mwiga gukaranga ikawa, ibyitwa roasting skills, nabyo biguha akazi mu kanya nk'ako guhumbya. Ngaho rero, bahinzi ba kawa, namwe ntitwabibagiwe. Integrated Barista Training Center ibafitiye amasomo abafasha kubungabunga umwimerere, ubwiza n'uburyohe bwa kawa yanyu kuva mu murima kugera ku isoko. Namwe mwifuza gutangiza ubukerarugendo bwa kawa kandi, imiryango irafunguye muri Integrated Barista Training Center. Ku bashaka ibyangombwa byo kugurisha ikawa yanyu, hehe no kubaza umuhisi n'umugenzi, byose ni muri Integrated Barista Training Center. Banyamahoteli namwe mufite amaresitora, ntimwajyaga mwifuza aho mwakura ababarista b'inzobere mu gutunganya ikawa? Nimushyire umutima hamwe, ahubwo mutugane tubahereze ababarista b'abanyamwuga, babandi bazatuma mwunguka mugaca ukubiri n'igihombo. Integrated Barista Training Center muradusanga Kimironko Bibare, cyangwa mugasura urubuga rwacu ari rwo www.ibtc.rw, cyangwa mukaduhamagara kuri telefone mubona kuri screen zanyu.